nali njogete nayo olwokusatu n'agamba jangu nkwagala naye saasobola kimesinga naye kinyuma basayogeddeko nayo akasembayo naye kyensobola tubange mwenna nze fastborn wa Mr. Savage kyensobola tubange tugume tugume twagalane twasaganize wamu kyembasaba abantu bavuye mu Rwanda badata wacu mana yanjye Imana ibahe umugisha mwibare kuza nubwo mwabyari ngombwa ariko Imana ibamere umugisha cyane kandi nenda gushima Reverend Nadani yako nabasabye yego n'abandi baje kwivuga nyuma ngo dutware igihe twese tubanze turundane tubone kuhambaye nesi ndavuga barambaza se ngo bazaza ryari nanga nibagomba kuza ba South Africa abi Rwanda baba na jenje ba marume mama na barumuna banjye bagomba kwanza kwashika na mpamvu yo kuhamba data anyhow jena niko na cheese afite ibintu bye tumuhe icyubahiro cye nk'umuntu mukuru yuko yaranabyikoreye kuko yavugaga ngo iyo minsi yose mwibare kumva barira maybe nanjye agamukora amakosa mwibare kunyumvira mu makosa yanjye mukabikora ukuntu twabishaka imana ibamere rero inesti yari umuntu dukunda kuganira cyane yari afite encouraging words mwiba nakitane ebigambo ebizaamu amaanyi yanjigiriza okubeera strong okubeera strong and kind. That is me. Some people say barafuka ngo okuhoku n'umwirasi ariko unyegereye ndi mwiza. I'm good to people however much I do not familiar people. He taught me that yarambwiye ujye ukorera neza abantu ariko ntugapfe kushimye neza abantu ujye wubaha byose yarabinyigishije. Ejo bundi naje kumureba arambwira hari ukuntu twaganiraga arambwira ati mu Rugande ati ensi ya Mukama n'okujjula kwayo kyali kinene naye ddala ensi ya Mukama n'okujjula kwayo kuba Mukama yasalawo nga bw'asazeewo n'atuvaako naye mbasuubiza mikwano gya muzeeyi be mmanyi ne besimanyi tetuli bejjako tetuli beerabira nkimanyi bangi abatamanyi kubanga tesitera kubeera nnyo mu bukoleeza naye be mmanyi mbanyweza we mbasanga mbawa ekitiibwa era mbaaniriza bulungi kuba tewaliyo kaseera akalala kakuddamu kwogera maybe njagala kwebaza bamaama bange oyo akaseera kebasobodobeera ne muzeeyi naddala mami Diana mukama akuwa omukisa mukama akumpeera omukisa webale kuba mukyala asobodde owanirira muzeeyi mpaka mu kaseera akasembayo Diana wonawo I respect you very much and I love you so much. Neba tobange mbagala nnyo tewelalikirira bamukumu tuli babiri oba tuli fena nga famiry tetuli kulekerera nga nawe bw'otasobotelekerera muzeeyi abalala agamba ono omuzeeyi kamubiri webale kubeerawo kubatata wange bigambo yange si byebingi ennyo nisobola okwogera ne bukya naye kankome wano ne baganda bange babeeko kye boogera mu taata waawe yeweho natwe turi abana ba Inesiti baba mu Rwanda twebwe dukurikira imfura ya data turi imanga njyewe n'uyu nkaba Nyangoma uyu ni Nyagato rero turi nubwo ari igihe cy'akababaro ariko turishimye kuba dushyinguye data
abantu ba hano mwarakoze cyane kwihangana icyumweru cyose muza hano n'ukuri muri abaturanyi beza muri inshuti nziza ndabashimiye muzehe rero icyo namuvugaho n'uho faravuze ngo yari inshuti ye buri muntu ku giti cye yari inshuti ye ajya gupfa twari tuvuganye muri icyo cyumweru tuvuganye namuhamagaye turavugana cyane ambwira amagambo akomeye naho umusaza yaransezeraga ngewe nabizi noneho kubera kumuhamagara kandi umuntu akeneye kuvugana nawe bihagije ndamubwira se muzehe nkone ndakugushakira agasimu nikakugera gute tukajya tuvugana kuri online byoroshye nibwo na uyu muvandimwe warabizi nibwo namuhamagaraga ayinshakire kamara nyohereze ariko agiye tutabigezeho rero muzehe ntabwo twabaye inaha cyane ariko yaradusuraga yabanaga natwe aho twamukeneraga twaramubonaga nk'umubyeyi rero imana imuhereze ibiruhuko bidashira yadutunguye kiriya gitondo cyo kuri 23 cyabaye igitondo kibi narabonaga twabonye inkuru mbi byari mu 8 z'ijoro rero buriya urakabona ibintu byumva mu bandi baramamagara hopu yaraduhamagaye n'abandi baratubura twari dusinziriye noneho my uncle uri hano amaze kutubura ahamagara hopu niwe watubikiye umugabo wanjye arayifata aravuga ati muzehe arashaje kuko hari ubundi data buko ushaje cyane nge nahise numva kano ntabwo inesiti nabitekerezaga ko yacika gusa ariko arambwira ati inesiti ntoya ariko iyo ni inzira y'imana rero inesiti yakoze inshingano ze nk'umubyeyi yaratureze twese aho tugeze nubwo ubupfubyi bugora ariko tuzabasha kubana gufatanya imana izadushoboza rero ndashimira abantu mwese mwadutabaye ndashimira mama wanjye acyumva iyo nkuru ntabwo yagiye mu gihe kwitegura ntabwo yagiye mu gihe yahereye akazi ndamushimiye cyane yazanye n'impanga yanjye ngiye nayo ifite uruhinja gushaka ibyangombwa bibanza kutugoramo ariko ndabashimiye bafashe iya mbere bagera hano ba my uncle Yoweri n'abandi bazanye nabo ntibahaguruke aho bari ntibahaguruke uncle Yoweri nashango murebe yazanye n'abantu benshi imana ibahe umugisha ndashimira abagabo bacu batugiye inyuma ndashimira hari abavandimwe bamerekeze ba mabukwe muhagurukeyo gato yabo barebe imana ibahe umugisha rero mu mpande zose ndashimira buri muntu wese wadutabaye abana ba inesiti turi benshi tuvuka kwa mama batandukanye ariko ndashimira umubyeyi wacu ko yasize aduhaye umurage w'urukundo turakundana nta n'uwadutandukanye ndashimira mukuru wanjye uri hano waturutse Kampala nahaguruke mugwaneza Leticia Yesu aguha umugisha kubana natwe rero kuri aya masaha umuntu nta kindi yavuga usibye gushimira abantu tuza twagizemo satani ashaka kuturogoya twari tugiye gukoraho akisida ariko imana ibana natwe ndashima imana yatugejeje hano amahoro imana ntihabwe icyubahiro rero muzehe ku munsi nk'uyu nta kindi twamuvugaho turashimira abantu ba hano cyane cyane kugira ngo byabagoye kubyakira kuvuga ngo abamaze iki gihe ariko natwe ntabwo tuba twaramushyinguye yo mu mushyingura kwa kabiri turabashimira kwihangana kwanyu ntabwo navuga byinshi byo kuvuga birahari ariko reka ndeke yahumeze na bagenzi banjye kugira ngo tutamara amasaha Yesu abahe umugisha muraho neza twebwe rero turi abanyarwanda twavuye muri Uganda dufite imyaka 8 njye naridi ndabanza gushimira abantu ba hano ndashimira inshuti za muzehe njye nahagurutse mu Rwanda ku wa mbere nshyika hano ku wa kabiri
ngeze hano nahasanze abantu benshi cyane n'ukuri muzeri yari umuntu uzikubana n'abantu yari umuntu ukunda abantu nyitunguka hano narabibonye twari dusanzwe tuzi ko agira urukundo rukomeye ariko nageze hano mbirebe usanga atatera kundaga abantu koko niba hano umuntu wambabaje ni muzeri kugenda ntamubonyeho bwa nyuma ni ikintu cyambabaje no kukikura mu byarananiye hari hashize nk'ibyumweru bibiri tuvuganye arangije agiye gupfa aratwihisha nicyo kintu cyambabaje cyane ariko ntaravuga kuri muzeri kavanze ashimira inshuti za muzeri guhera ku wa mbere ikimasa cyabagwaga hano cyavaga mu nka z'inshuti ze ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu kugeza uyu munsi inshuti ze zizanira imasa nuko abatari bahari kubibabwira ntabwo sinzi ko mwabyumva guhera ku wa mbere namwe nimubitekereze abantu ba hano barababaye ibintu byo gushyira umuntu muri mocyane ntabwo babizi nimugoroba hari abavuze ngo iyi ni ingoma ngo yo gutegeka y'abagore n'abana kubera twatindije data kumushyingura ariko ni ibintu bisanzwe n'ubundi imirimo data yakoze ntabwo yari akwiye gupfa ku cyumweru ngo ahambwe ku wa kabiri kabone niyo twaba turi muri uganda ntabwo byakabaye bibaho agomba kubanza akaruhuka nk'umubyeyi inshuti ze zikaza zikava kure nubwo byabayeho kubera ko twebwe duturuka kure nyangoma yonse uruhinja kubona pasiporo y'umwana mu rwanda ni ibintu bitoroshye kugira ngo uzamwambukane utayifite ntabwo byakunda kimwe na kamuntu na nshayije abari south africa ntabwo ariyo mpamvu ndababwiza ukuri kabone niyo twajya kuba dutuye hano mu buganda data yajyaga kujya muri mocyare nibura kumara icyumweru akabanza akaruhuka inshuti ze zikaza rero ubu twebwe byabayeho kubera yuko twari turi kure cyane ariko niko twajya kuba tutari kure niko byajyaga kugenda ndashimira inshuti za muzeri ndabashimiye imana ibahumurije ndashimira abadamu ba muzeri imana ibahumurije ariko ndashaka gushimiraho dayana ngiye muzeri ajya gushaka ajya gushaka dayana yarampamagaye ndi kumwe n'umugabo wanjye arambwira ngo ndashaka gushaka undi mugore kubera ko twakundaga kuganira tugaseka akanseta nanjye nkamuseta ndamubwira muzeye mushakire umugore ino aha ngaha araseka arambwira ngo byihorere nzakubwira noneho amaze gushaka dayana abantu baraduhamagara baratubwira bati yesu yashatse umugore muto ungana nawe ndamuhamagara ndamubwira se muzeye ko washatse umugore muto ntazagutera siteresi n'iyo kureshya urwaye arambwira ngo uya n'isi yupfa gushakayo umugore ukuze ntiwenda ko nta siteresi yamutera urakuze ushatse umugore muto muraza kumubona dayana aze kutubabarira ahaguruka ariko muzeye arambwira toya ati nta kibazo dayana afite ndamubwira ni kandi twari twasezeranye ko nzakurangira umugore ni kandi ajya kukurangira umugore ukuzemo araseka bigira urwenya arambwira ati nyagato watubwira amagambo nk'aya kepeke ati ukuntu musa ati n'imico yanyu niko imeze arambwira ati muza ati dayana uzamukunda ndamubwira rero muzeye ndose umwana muto nzagusura mu kwezi kwa gatatu umwaka utaha nibwo nzaza ati nta kibazo ibyo biba birarangiye yagiye gupfa hashize kugira ngo nk'ibyumweru bibiri tuvugane yarampamagaye icyo gihe ambwira ku mukobwa wa kamugonyi witwa kabibi arambwira kabibi yakoze ibi kabibakora ibi kabibakora ibi ariko mwe wowe nyagato nta kintu mugomba kunkorera ati nta kintu mbuze murabizi atariko ikintu mumporeye nk'abana banjye kiranezeza ndamubwira muzeye narangije kwiga mbona umurimo ati wakundaga amashati y'ibitenge narayakugurira ati nakuguriye simatifone inshuro nyinshi ati none icyo ushaka yashakaga yarakimbwiye ntabwo ndi bukibabwiye ndamubwira rero muzeye ibyo bintu birahenze kandi ibyo amaze kunyuramo na nyangoma urabizi ni noneho rero kamwe yakubwiye ko azakugurira imodoka ni twebwe
icyo tuzagukorera n'icyo ndakikubwiye ariko mpereza imyaka 5 jyewe na Nyangoma niko twa niko nari namushejeranyije noneho kamu agiye kukugurira imodoka jyewe na Nyangoma tuzakora iki n'iki ndakimubwiye n'ukuri nubwo muzehaje ariko nuko agiye yaradusize asize abana bato iki kintu tuzagikora nzahamagara inshuti zamuzehe maze hano iminsi nimara kugikora nzabahamagara kabone niyo yaba nuko atakiriho nzagikora n'ukuri kuko narakimusezeranyije nanamubwira ngo mpereze imyaka 5 gusa rero ndashaka kubashimira muzehe cyane muzehe njyewe nyiri muto nakundaga kumubaza ibibazo byinshi nkamubaza ngo wapfuye iki na mama akambwira ngo nta kintu napfuye na mama wanyu muzamubaze none ko mwatandukanye ntashake kubimbwira noneho igihe kiragera kubera ko twarezwe na mama twebwe twakuriye muri famile y'abasinga y'iwabo wa mama kandi tujya kujya iwabo wa mama ni data waduhaye mama yaraje aje kutureba arangije mama aramubwira ati ndashaka gutwara hope ntago nzabaho nagira abana banjye kandi nakubwiye ko ntazashaka undi mugabo noneho tata aramubwira ati aho kugira ngo utware hope arakuze ati twara abarongo nibo barimo kubona abo nuko nguko data yaduhaye mama yamuduhaye babyumvikanyeho noneho aranamubwira ati ariko mu bicaceke Faisa atabimenye nibwo ku rwacu yari atarapfa ati kuko nabimenya ntabwo ari bwemere ko Nyagatare Nyangoma uri bubatware muzehe arabihisha natwe baratubwira bati mu biceceke turagenda mama dutwara mu Rwanda tugeze mu Rwanda mama araturera hamwe na bamaye anko mwamubonye anko Yoweri hari na anko Rudasingwa nawe ntabwo yaje ariko yohe abahungu be baje nibo bantu baturetse ndashimira umuryango wa mama cyane ni ukuvuga ngo mu Rwanda aho turi iyo tubyaye umuryango wa mama niwo uduhemba ndashimira baba cyane ni data wacu mu muryango w'abega niwe muntu bitugeraho akadukunda akatwitaho kandi kuva kera turi bato mama amaze kudutwara baba niwe wajya gusa kutureba ahantu mama yari atuye ndamushimiye cyane baba yaradusuye ahantu hose yovi aradusura anti wacu uba mu Rwanda aradusura aradukunda ariko cyane cyane n'abagabo bacu barabizi famile y'iwabo wa mama niyiboneka mu bintu byose mu mago yacu rero niyo mpamvu nshimiye baba twajyaga turuhuka agahamagara mama akamubwira ati nyoherereza abana akohereza n'amafaranga y'itiki baba yatubereye umubyeyi no mu makwe yacu niwe wayoboraga ibintu byose ndabashimiye rero cyane ndashaka hano gushimira mama umbyaka ndashaka kumushimira cyane mama naramubajije icyo ni ikibazo bajyaga mbaza Inesiti akanga no kumbwira ndamubaza ngo wapfuye iki na data arambwira ngo nurangiza ngo primary ya gatandatu nzakikubwira arangije aza kukitubwira tuvuga ati nta kintu napfuye na so ati kandi maze gutandukana nawe navuze ko ntashashaka undi mugabo ntabwo byoroshye kubwira umuntu kuri uyu munsi wa nyuma ngo vuga amagambo make munyihangane rero ndashimira mama mama kuva atanye na data ku myaka 20 kubera ukuntu yabanye na data bakundana bagatandukana nta kintu bapfuye yaravuze ati ntabwo nzongera gushaka undi mugabo kuko sinabona umugabo umeze nkawe ntabwo nari mbizi arangije rero mama afata umwanzuro wo kudashaka undi mugabo noneho ndamubaza ko igihe cyawe utana n'umugabo nta family planning yabagaho kuki utabyaye abandi bana ati ibyo nari narabisinye nitwe yaherurukiyeho abandi bana yabyaye kugeza uyu munsi igihe kiragera amaze kudutwara data yaratwigishaga kohereza iseni afite n'impapuro ajya yereka abantu ngo za Western Union izo yoherezaga iseni noneho mama amaze kudutwara
data muduhaye araturi ako komeza no kudukurikirana aradukunda rero ngewe ndashimira mama cyane kandi nzakomeza kumushimira njya gushaka naramubwiye ngo nshatse umugabo nananira nta wundi nzashaka nzamera nkawe narabimubwiye ntabwo nzabyara abana b'abagabo babiri ntabwo byashoboka rero muzeye ari umuntu mwiza sinabona uko mbivuga urupfu rwe ikintu cyambabaje ni uko yapfuye namuheruka icya kabiri ni uko yapfuye icyo namusezeranyije ntagikoze reka ndekere aho ngaho murakoze kabanza nshima abantu baje kudufasha icyo cyatugeze kandi reka mupfuke kuri tata tata yari inshuti yanjye cyane nabaga naje tukicara muri setting n'umuzika yari ishamushanje tuganira akambwira amagambo yari umubyeyi ukunda kudukomeza cyane akadukomeza akambwira ati ntayebare ubu nyiri muri iyi si ntabwo uzababara kandi ntabwo uzifuza kandi ntabwo uzambara umwenda uhangutse buri mwenda wahangagaje ntawambaraga ku bwa tata uyu nguyu nabaga ntungutse hariya kandi sijya njyenyine n'abana be bose buri mwana we yari afijwe iki natukiriye ariko naje mbe kubareba noneho baba bari bari muri sitting room yicaye n'umudamu we noneho yumvishije piki mvugana n'uwa piki aravuga abwira Diana atari kuzi ngo naye bararaje Diana ambwira ati nkura ati se wowe utararungurukayo umubwirwe n'iki ngo ntibushe arasohoka asanga ku muryango sa ahagarara ku muryango asanga ari jyewe waturaje ndamubwira ati ndaje ijambo yambwiye ngo nimushimire maze si kuko atajya mbuza kuza kumusura ati kandi nicyo mukundiye umugabo wawe ati nuko iyo uvuze kuvuga ati kanjye kureba tata arakwemerera najya kurusha tata yari umubyeyi wacu yadukundaga cyane amagara kera anetesheje cyane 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 ugasanga mbyiririra nk'uko abyirira umwana mutoya ariko nababaye kunyihisha se wanyihishe tata ariko Imana ifashe mupfukeho wanyihishe ubwo ngubwo aherutse ko mperutse ino yarambwiye ati nayebare atureba ukuntu mvuye kuri accident imirundi itatu yose Imana iyimuraho atamambe uza kubyara agahungu kawe Kevin ati Priscilla nkubita ati kandi utagira ngo hari ikindi ati nayo niyarikiriye kubw'inda yawe ati Priscilla kubw'ibitekerezo byinshi nashaga nabi cyane iyo nayo yaramfashe nabi wambabaje n'ubu kubabara kuriho wambabaje pe barambwira ati jyewe ati ndenda ngo mbahamagare Kamugisha na Kwesiga ntibaza bavuye hanze mbahamagare n'abagabo banyu n'abuzukuru banyu ati mbahamagare nkore ubukwe nshime mpamagare inshuti zanjye ati kandi ikindi cyasigaye ni iki nareba ati maze kugikora ikindi ni iki ariko ntabwo yabigezeho dore n'inzu yayubakaga kuko yambwiye ati ngenda kubanza kubakaho inzu aho muzashyikira n'abagabo banyu ariko ibyo gahinda n'akababaro kenshi ntabwo twabishyizeho ibyo yashakaga ntabwo twabishyizeho ibyo yumvaga yifuza ntabwo twabishyizeho
Amanda yaherutse kuterera uyu mukuru wacu. Hope yarabimbwiraga ariko agiye namubwaga ngira ngo yaragusezeraga. Arambwira ati Hope ati wananiwe urushako. Ati abandi Nyagato na Nyangoma na Jessica barashatse. Ati urushako rwarakunaniye. Waje ukicara mu rugo rwanjye. Ukicara mu rugo rwanjye ko atari urw'abandi ninde waguhagurutsa mu rugo rwanjye. Hope ijambo yamusubije arambwira ati tata ati kuwa mbere nzaba nakwegeye tukivugeho. Hope wamubonye naguha muroye. Icyo nacyo kitwica ukwacyo kandi nawe cyamwishe. Ikindi kintu cyambabaje mu makara yanjye ni Kamugisha. Kamugisha yambabaje nubwo ari buze agasanga twamuzitse simbizi koko buri shaha yatubwiraga ati ndaza ndaza ariko ndareba shitije ayo masaha turatunguka. Shwe Kamu nawe urambabaje ukwawe kutazikasa. Uri inshuti ye. Tata yari inshuti y'abantu cyane cyane yakundaga abantu. Tata yafatanyaga n'abantu. Tata ntanda yari afite. Icyo ndakimushimira mbere y'abantu ntanda yagiraga. Uwazaga akamushikaho akamubwira ikibazo cye yagikemuraga. Ntabwo yaratunze ibintu bye wenyine, yaratunze ibintu by'isi yose. Yigishije abana ba Grace njye nagiye kumenya bukuru usanga abakobwa bari aha ngaka amatenesi na robina arabigisha. Dayana afite abana be, umwe ari ku ishuri n'ubapfuye ari ku ishuri. Ndasaba Mana kandi nenda gushima Dayana. Wibare Dayana gufata neza tata. Koko namusangaga tata yakunda yaba umuyonjo cyane yaba umunyesuku cyane. Ariko ndagushimira Dayana kuko tata apfuye n'isuku ye umufashe neza adafite umwanda wose. Yambaraga amashati ye ntabwo yambaraga ishati itakoroye. Yari umuntu wikundaga mu myaka ye. Yari umuntu ukunda Imana. Yari umuntu twateranaga ntabwo twaryamaga tutarasenga. Akavuga ati muze ngasengere. Ngewe mu minsi uho mperukiye yarampamagaye ati nawe barapfukama imbere yanjye. Ati musengere Mugisha nta kindi tungo ry'umubyeyi no kutatunga ibindi ariko Umugisha wanjye wonyine. Dayana uwo yari ahari ambwira amagambo menshi yanashobora kuvuga ngo mareyo. Ati ariko pfukama musengere. Ndapfukama aransengera nsengera Umugisha. Ariko apfuye akurikiranye na mushuti we mushiki we w'inshuti ye kandi nanjye inshuti yanjye Beatrice Monica. Bapfuye bakurikiranye ari inshuti zanjye nawe yanyishe ukwe. Ntabwo nabashije no kuvuga ku rupfu rwe byarananiye. Ariko nasabye Imana ati Mana umpereze ubumanzi mvuge kuri tata ibyiza byamoreye. Mbivuzeho Imana ibambere Umugisha. Imana ishimwe. For the interest of time, I'm going to speak English. Thank you. I thank God for my dad, who was so lovely. Did you hear that? Sorry. Thank God for our mom. She loved us so much. I thank everyone who has managed to be with us in this trying moment. And may God bless you all. I thank my fellow students who came to help me bury my dad. Promote. Thank you so much, my friends.
You're not only my friends, but my family. As I said, I won't say a lot, because really I have a lot to say, but for the interest of time, let me just stop from here. Thank you all. And that may rest in peace. Oh, Imana ishimwe cyane. Amazina ni Shaija Kwesiga Message. Tata ni umuntu wakundaga cyane abantu ariko atabyerekana. Maze n'umubana we bose nijye warushije kugumana nawe igihe kirekire. Agiye abizi ngo nkundi nk'aho ubwo yuko nasa nabyo. Navuye kuri kampasi njya mu izinga mfite purani zanjye. Mubwiye purani zanjye aranyemerera ati rwose kuri icyo wumva ushaka. Ndagerageza kubikora nk'umuntu nk'uko wagerageza ikintu cyose. Ntabwo byananiye ariko ntabwo nari ibyo nakoraga naho si ibyo nenda gukora ntabwo nari mbifitemo experience. We akaguma ambwira ati wowe komeza wishira Mana. Purani nari mfite niyo gutera ikibira cya Karitunzi. Arambwira ati wowe niyo wahambira ikazi ngayo niwo ubizi. Kubera yuko nagiye nkabyigaho ni ibintu byunguka nanjye nendaga kunguka kandi ntabwo nendaga kunguka njyenyine ahubwo na familia yacu twese.